Muraho mukomere cyane iyi ni umuhungu wanyu Home 250 News TV turabasuhuza aho muri hose hatandukanye aho hirya no hino muri Amerika no ku yindi migabane itandukanye turabakunda kandi mu by'ukuri tubifuriza amahoro n'imigisha bitangwa n'Uwiteka umunsi mafite inkuru nziza cyane inkuru ntifuza kwihererana cyane ko iterambere ryanjye burya namwe ryabageraho nkuko mutahwemye kunkurikirana munyifuriza iterambere nkuko mutahwemye gukora subscribe na share n'ibindi mu by'ukuri nanjye numva yuko ikintu icyo ari cyo cyose kiza nabona nta kihererana uyu munsi rero naje kandi bazana ibintu byiza cyane ntimujye kure mu by'ukuri kuko ni by'ingenzi kandi ndizera ko muri buryoherwe ku buryo bwiza cyane buryo bwiza cyane umunsi mafite inkuru ivuga yuko ushobora gukira mu buryo butunguranye cyangwa se ushobora gukira mu buryo utatekerezaga wari uzi yuko muri telefone yawe iyo ugendana ushobora kuba ugendana ubutunzi ariko utari ubizi umwe muri mwe bashobora kuba babizi abandi batabizi wowe utari ubizi uyu munsi ugiye kubimenya ari application twese dukoresha amanywa nijoro akenshi cyane turayikoresha mu bintu bitandukanye mu bintu bijyanye n'amafaranga abenshi ubwo mwahise muyimenya application bita Cash App. Cash App ni application ishobora kugufasha kwiteza imbere. Cash App ni application ishobora kugufasha mu buryo bwo kugera ku nzozi zawe wifuza. Kandi ukanya rero tugiye kureba ese Cash App yakumarira iki. Twagiye tubatindiye ni ku bijyanye n'imigabane cyangwa se isoko ry'imari n'imigabane aribyo bita mu cyongereza ngo stock market nibyo tugiye kuganiraho kano kanya shora amafaranga yawe iyo ari yo yose ufite yaba makeya utangire winjize amafaranga mu buryo bwihuse kandi mu buryo butazagusaba ingufu zindi atari ukurebaho ureba uburyo isoko ry'imari n'imigabane ryifashe n'icyo usabwa gusa no kuba washoramo ayawe makeya cyane utwagiye rero ntabwo ndi bubatindire reka nze twinjire muri Cash App ku muntu uyifite cyangwa se mbanze mbasobanura uburyo bigenda ndaza kubereka uburyo ushobora kugura imigabane ndaza kubahereza urugero rw'imigabane nanjye ubwanjye mfite muri zimwe muri kampani zikomeye kugeza ubu ngubu ninvestinzemo amafaranga yanjye make ariko ari kwinjiza mu gihe kingana n'icyumweru kimwe hari ikintu bigaragara yuko mu by'ukuri kiri kwinjira nta minsi itandatu irashira ariko ndaza kubereka mu by'ukuri ugiye kuri Cash App yawe rero aho usanzwe woherereza amafaranga hari uburyo ushobora kuba wakora ukatangira ukinjiza amafaranga twagiye kuri Cash App ku kantu kari iburyo ku ruhande icon ihari imeze nk'akayuka nibaza ko warangije kwigeraho ukigeraho hari hejuru urabona ko handitswe stocks hakaba handitsweho bitcoin cyangwa se bitcoin ni ukuvuga ngo bitcoin ni ukuvuga ni isoko cyangwa se ni uburyo ushobora kuguramo imigabane ukayigura mu makampani atandukanye asigaye ubundi ugatangira kwiberaho mu buryo bwinjiza amafaranga bwa buri munsi kugeza ubu rero bitcoin y'ino munsi cyangwa se kugeza kano kanya ikigaragara ni uko isoko ry'imari n'imigabane rigeze kuri 1.50 uyu munsi kugeza kano kanya aya mafaranga rero ushobora kuyagira mu gihe kitari kinini cyane bitewe n'ayo washoye urashaka kuba umubiliyoneri tega amatwi unarebe ushobora gushora 10,000 ugatangira kuzajya winjiza 2,000 ku munsi cyangwa se ukinjiza 5,000 ku cyumweru nk'uko muri kubibona aha ngaha ni uburyo ushobora kwinjiza rwose amafaranga yawe reka nze rero ntabatindiye ndaza kubereka uburyo ushobora kuba wakwinvestisa cyangwa wagura imigabane reka nze ubwo twagiye kuri ino page aho muri kubona amadolari 57 n'amasenti 50 ntabwo ariyo mu by'ukuri ninvestinze cyangwa nashoye
ahubwo aya ngaya nashoye muri yo ubu ngubu nayo maze kugeraho guhera ku wa mbere washize. Reka nze mbibereke. Ni ukuvuga ngo iyo ushoye amafaranga yawe binyuze muri Cash App ayo ariyo yose aribwo bwa mbere bakongerera amasenti bakongerera amadolari atanu. Mumbabarire aho ngaho nibeshe ni amadolari atanu. Nge rero nashoye amadolari 50 bitewe n'uko mu by'ukuri numvaga nkeneye kugerageza iri soko bitewe n'ibyo abantu bagiye bambwira bitandukanye nza gusanga nsanga ko nari naratanzwe ariko ndavuga ati reka mbanze nshore makeya ndebe yuko kuko bya bintu bigenda. Birashoboka rero yuko koko ari sure deal. Ukurikiranye neza guhera Monday kuri uyu wa mbere washize nibwo nashoye hari sanga aplikanze tubirebe hari kuwa mbere ubwo nashoye amafaranga 55 nayashoye muri Apple nyishora ari kuwa mbere saa 3 n'igice z'igitondo amafaranga 55 ubwo yari yanditswe cyangwa se yari yanditse barakwereka uburyo natangiye kwinjiza guhera izo saha kuwa mbere ahangaha ni kuwa kabiri tugeze urabona ko amafaranga yagiye azamuka arazamuka ariko bigeze kuwa gatatu amafaranga ntabwo isoko ry'imari ryari rimeze neza muri hapo asa n'agabanutse ariko nanone ayongera kwiyongera nkuko mubibona amadolari ahangaha arongera yiyongera kuwa gatatu kuwa kane amadolari nanone akomeza kujya hejuru nkuko mubibona isoko ry'imari n'imigabane rirazamuka rimwe na rimwe ubundi rikamanuka ahangaha birakwereka tugeze kuwa kane nabwo niko byagendaga bizamuka binamanuka turakomeje kuri uyu tugeze kuwa gatanu ariwo w'ejo hashize bo kugeza kuwa gatanu reka nze turebe noneho uno munsi ariho kuwa gatandatu cyangwa se bita ku sabato imigabane uyu munsi urabona ko turebye Friday Saturday ntabwo bari bayishyiraho nkuko mubibona reka nze ndebe niba atari ngira ukwibeshya uyu munsi ngaha rwose bari kubikwereka ni ukuvuga ngo nanone iri soko ryaguye umunsi kuwa gatandatu cyangwa se ku sabato urabona ko ryasubiraga inyuma rikazamuka ariko muri rusange byarangiye nongeye gusubira inyuma aho gatoya ku mafaranga nari maze kwinjiza urabona ko byatangiye kuzamuka nanone anari byo byiza cyane kugeza ubu ngubu saa kumi z'umugoroba ryari rimaze kugabanukaho pulsa ibice 55. Barakwereka rero amafaranga nashoye ahangaha nashoye amadolari 55 mbibutse yuko nashoye amadolari 50 ariko kuko bwari ubwa mbere nyuze muri Cash App banyongereho amadolari 5 ubu ngubu nkaba maze kugira inyungu y'amadolari 2 n'amasenti 58 mu gihe kingana n'iminsi 6 bivuze ngo rero ibi bintu bishobora kuba rwose ahari inyungu byakugirira icyo nakoze ni ugushora ikindi nkora ubusanzwe ni ukujya gucekinga no kureba uko isoko ry'imari n'imigabane ryifashe uramutse rero nawe ubikeneye ufite amafaranga makeya mu by'ukuri wabikora ubundi ugasigara utegereje ikizavamo mu gihe runaka ahangaha turaza kureba ushobora kugura imigabane itandukanye muri Apple ndetse kandi ukaba wagura barakwereka yuko ishare zingana n'amadolari 122 n'ibice n'amasenti 25. Turebye rero ngewe nashoye nk'uko ubibona yaguze umugabane umwe ungana n'amasenti amadolari 55 ariko nkaba amaze kugira shares zingana 0.471 nizo shares rero mfite muri Apple ariko zikaba zimaze kunyinjiriza amadolari 2 hafi 3 mu gihe kingana n'iminsi 3. Ahangaha rero ikintu nanone bishobora kugufasha
ushobora kugura imigabane mu masoko atandukanye cyangwa se mu makampani atandukanye haba ukora cyangwa se no muri ayo masoko akomeye nk'uko mubibona harimo aya masoko ya General Electric, Visa, Coca-Cola, AT&T ndetse Walmart n'izindi zitandukanye. Ahangaha rero nk'uko mubibona isoko ry'imari n'imigabane kuri amwe muri aya masoko yagenze neza, kuri andi nka Walmart na McDonald's byasubiye inyuma. Tumanutse gatoya rero amasoko yagenze neza cyangwa se yacuruje neza twakwita ngo nk'uko mubibona byanditswe ngo most traded monthly cyangwa se amasoko yacuruje neza muri uku kwezi harimo Amazon, hakaza kubamo hakaza kubamo Tesla, hakabamo Apple, hakabamo n'ayandi atandukanye NIO, hakabamo Microsoft, Alibaba, hakaza kubamo Facebook, Boeing na Zoom, hakabamo NVIDIA, hakabamo ibi byose Alphabet, hakabamo Netflix, Peng na Snap. Aya ni amasoko amwe mu yagenze neza cyangwa se mu makampani yacuruje neza muri iki gihe cy'uku kwezi turimo cyangwa se kurangiye. Hakabaho rero n'ayakoze neza ahangaha, urabona Best Daily Movers cyangwa se arimo gukora neza muri ino minsi cyangwa se muri uno munsi, murabona agaciro kayo ari hejuru ya purisa 26 mu by'ukuri washoyemo uyu munsi afite amafaranga menshi cyane. Muri kubibona ahangaha ni aya masoko atandukanye ushobora gushora mu masoko atandukanye bitewe nawe n'iryo wakunze n'iryo ubona yuko riri bukwinjirize. Bisaba ngo ujye ureba mu by'ukuri aho washoye, urebe no mu yandi ukompare, urebe aho ubona bitari kugenda neza ube washora ahandi. Ni ibintu bitandukanye rero, gusa amasoko umaze kwitegereza akenshi adakunda gusubira inyuma harimo Netflix, akazamo Snapchat, akazamo isoko bita ngo Nvidia, hakabamo Facebook mu by'ukuri nayoboye cyane, nimwe mu masoko ari kwinjiriza abantu cyane kurikije abantu tumaze kuvugana nanjye uburyo ngenda nyibona, uretse no munsi yasubiye inyuma wenda n'ikindi gihe yagiye isubira inyuma. Hakabamo na Zoom, Boeing, hakabamo Microsoft, n'aya masoko rwose Alibaba, n'amasoko rwose ashobora gushoramo imari yawe kandi bikagenda neza. Ntabatindiye rero bitewe n'iminota mfite kano kanya biri gutuma twihuta twareba no mu buryo ushobora kuba wakora imigabane yawe. Nta kindi rero bigusaba kujya ahangaha kuri Bitcoin cyangwa se Bitcoin bitewe n'uburyo bivuga, ukaba ukareba ahanditswe sell cyangwa se buy, kuko ngiye narangije kugura niyo mpamvu ubona hariho rakarya fresh. Ni ukuvuga ngo ushobora kugura imigabane bitewe n'ubushobozi bwawe cyangwa se uko ushaka kubigura. Ahangaha wenda dukande kuri buy turebe, nk'uko mubibona urabona ko ari amasenti 20,50,150 kugeza hejuru. Uvuga uko wifite ushobora kugura umugabane bijyanye n'uburyo wowe ubwawe wifite cyangwa se ushaka kuguramo imigabane, ushobora kuyigura kandi ahantu hatandukanye. Rero nshuti zanjye, nifuje kuba nabaganiriza cyangwa se nababwira uburyo mushobora kuinvestisa mu buryo mu makampani atandukanye mukicara mutegereje amafaranga mu buryo runaka, mu buryo bushobora kubinjiriza bitabasabye ingufu. Iyi ni Home 250 News TV, nk'uko nakomeje kubivuga tukaba tubakunda mu by'ukuri, twizera ko ntacyo muzatuburana nk'uko namwe mwadushyigikiye, nk'uko namwe ntacyo tubaburana. Mukomeze musharinge video zacu kandi munareba n'ibyo dukora, turabukunda natwe kandi tubizeza yuko tuzagera kuri byinshi turi kumwe nidufashanya. Nkaba ntasoza nk'ababyeyi yuko rero mbakunda kandi mbasabira imigisha y'Imana ikomeze kubana namwe. Mureka mbabwire yuko ntagenda ntababwiye yuko baravuga ngo umuntu agirwa inama nyinshi ariko iya nyuma niwe uyigira cyangwa se niwe wifatira umwanzuro. Ikindi kandi nyabuna tujye dukomeza gufashanya kandi duterane inkunga mu bitekerezo n'ibindi kugira ngo sosiyete yacu irusheho gukomera
rusheho gutera imbere mu buryo bwose. Ino home 250 news tv cyuti zacu turabakunda, Imana ikomeze kubarinda aho muri hose. Uramutse ufite ikibazo cyangwa icyifuzo watwandikira, ikindi kandi wabisiga aho ngaho ipfu muri comment, ubundi tukazakomerezaho kubijyanye n'ibi ngibi naho nzabamaze kugera. Imana ikomeze kubarinda aho muri hose, turabakunda, bye.